Gusenga, ubu ugiye gusenga? Eh, nawe ngiye gusenga. None se uvuye? Gusa nanjye bari kunsengera kweli. Si ubizi se, ubu nasenga nkakwibagirwa? Ejo bundi papa wawe yarandabye ivu. Wageze mu rugo? Narinje. Wagiye se utavuze? Narinje, aranyirukana, arangora, aranyirukana. Papa se kandi? Dupfa iki? Ngo arashaka amafaranga aho kugira ngo avuge inka. Amafaranga umurimo idani se? Kadaha. Ni amafaranga se agenda? Ni bya bindi byo gusabiriza by'abasaza. Byo gusaba? Namubwiye ko inka zihari, arabyemera. Tuhuye ansaba amafaranga, igiceri cya 50, ndakimuha kugira ngo aze kungarura 900. Igiceri cya 50? Angarure 950, muhaye 1000, ari arayirukankana. None ngarutse ngo nimwe andi mafaranga. Amafaranga nyine, amafaranga agenda atayiki? Ndabizi se, yari yemeye neza neza kubera ko namuha amafaranga, yemera ko tugomba kuzabana, nkazagucyura. Njyewe nawe? Ubwo ari kukwishyuza amafaranga yanjye? Ndabizi se. Ese nawe ntabwo uri kumva amakuru neza. Ariko papa we nta ndero afite. Uko biri kose rero yemeye ko nzatanga inka, ariko gusabiriza ko amafaranga, arasabiriza Nyagasani, arasabiriza, amaze kunkama amafaranga menshi. Nawe ari kugusaba amafaranga yanjye kugira ngo unjyane? None se wowe ntabwo ubizi ko mu muco nyarwanda nyine ari gutyo bijya bigenda? Ariko iwanyu ubanza mukunda amafaranga. Ntabwo ari ugukunda amafaranga. Niba na mama akunda amafaranga, nabonye ari mwiza, na mama akunda amafaranga. Kandi se mama ubwiza bwabubonye? Uzi ukuntu ariko azuza amatama ye? None se byarangiye gute nyine ibyawe? Byarangiye nyirukankanye. Papa wawe, yewe nzagutunga ku kaburembe, kubona kugira ngo nzaguhe kuntu usubire ujye iwanyu. Ni ibintu bizajya biba rimwe mu mwaka. None se uwagenda se ahubwo nta n'ubukwe akoze? Njyewe nkagenda nta bukwe nkoze mu rugo. Ukaza nta bukwe ukoze? Aho, iye baba we. Oya, oya ariko. Oya vaho nibutse kanze nkubwire. Ukaza iwanjye nta bukwe. Ntago oya wibitinda ibyo ngibyo ntago byakunda. Urabizi kugenda nta bukwe ukoze iwanyu, nyine nta burebe uba warahawe. Reka rero ukunda kuryama kuki mu mashuka? None se abandi hari ibindi baryama atari amashuka? Iwanyu mufite za matora? Cyane, none turara kuki? Ku misambi. Oya ni matora. Ndagura matera 3 kuryama saa 1 kugeza saa 6. None se ibyo ngibyo kandi none uzaza iwanyu utaryama? Oya nzaryama. None se amasaha se kandi uri kubara nayo? Ni ukugira ngo turebe amasaha tugomba kuryamiraho. None se uzaza urukanuye gusa uhagarare ushingarare ibintu nk'ibyo? Ugomba kuryama saa 1 saa 6, ukanagona nta shida. Ntabwo kugona bijya binderanja njyewe. None se ayo mafaranga ahubwo urayafite cyangwa ntayafite? Arahari, n'inka zirahari. None se kandi wowe muri gupfike wowe na papa? None se ko wari umaze kumbwira ijambo ryiza ryo kunshikira? Nakubwiye ntubitindeho, sinzi ukuntu nari ncitswe. None se reka nkugire inama, uje nko mu rugo uje kuntemberera kunsura, ko twakundanye byarangiye, papa we nubwo yari kungora ko rwose icyo ashaka n'amafaranga ko nzayamuha, hanyuma wagera mu rugo nkagufata ku ngufu. Umva kandi sibyo byiza se? None se ibintu byo gufatwa ku ngufu byo ubizanye gute? None se ntabwo ari kuba uri kumbwira ko ufite amafaranga. Ariko reka maze ngufashe ku ngufu se ntabwo byakuryohera. Nyine se uri kumbwira ko ufite amafaranga se n'inka? Ndayafite. None se wazitanga ukanjyana ku mahoro mu bintu byemewe n'amategeko? Reka tugende nguherekeze ku kiliziya. Tujye gusenga? Wari ugiye he? Ariko ngiye gusenga, ngomba kujya gushaka amafaranga. None se wari ugiye? Nari kukureba kugira ngo nkubwire ibyo papa wari kunkorera. Ngiye nje gusenga, nje kuyasengera wenda Imana wabona igize ukundi kayaduha. Ahubwo usengere naye na cya gitekerezo wagize, cya kintu cyo kunshikira. Uzanshikire nyawe. Sawa turi kumwe. Siga ufite nyashi. I love you. Yeah, so much.